Мураху. Ngururutse inana. Kirahasi. Kirahasi. Ndashaka po. Kaza yaje yambaye ijipo ya kake kandi ari mukuru. Ijipo ya kake arajijisha n'agashati kake. Nk'imyenda y'abanyeshuri. Ndavuga se inzovu ndabwireka nange nge kurongora umunyeshuri gasogo ne numva uko ameze. Ariko twagiye turaryamana koko. Ngeze ku mita nsinza n'udufaranga nari nsiganye baratwiba. Ntashye mu gito n'umugore aransunika bise byari ibibazo. Muri make nta n'ikintu yize ukora. Nakoze agaturukanywa nkigera ku buriri. Mita nsinza bimfatanya n'inzoga mita nsinzi. Ukunda kuvuga ngo abagabo bagufi nibo bagira amahane. Batureba gutya. Ega buryo umuntu akureba gutya. Ni gutya. Ahubwo ni ngewe mureba gutya nari nibeshye. Мама Нико, фатино ми кора. Ама курусе? Не меза. Не меза. Не меза. Не меза. Не Нико или Нинди? Не меза. Не меза. Не меза. Не меза. Не меза. Нинди се. Чака кумрева. Няго мураху. Ngururutse inana. Kirahasi. Ndashaka po. Ushaka po. Iyi kanze ngururutse. Nzovu. Umeze gute? Isaba. Uri umeze gute kuba uri mu mugongo? Nabaye ka bebe. Nzovu yabize icyuya. Mama Niko. Uzi ko nari nzi ko ari Niko ruhetse? Nikore ni musaza wawe nari mpetse. Nzovu. Uri yumva gute? Shani saba tu ni wane. Ni wane. Nta kibazo rwose. Nange ibonye nabaye ka bebe. Ibintu bipanze gute? Ibintu twebwe igihe cyose ngewe na mama Niko duhora twiteguye. Twabitekereje ubundi natekereje igitekerezo cyaje nshaka gukina comedy nkuko nsanzwe mbikora naratekereje ndavuga ni ngiye gushaka akantu kari butuma abantu batankurikiranaga baze barebe ibintu nkora ndatekereza ifoto warayibonye muhetse rero nyine naje no mu kiganiro muhetse kugira ngo batagira ngo ni ibintu twakoze montage na muhetse nibashaka kwambira nana muhetse kuki mwabimpishe ngewe simbimenye kuki mutabimbwembere ngo menye ko ari inzovu nahetse kuko ngewe nari nzi ko uje mu kiganiro bisanzwe none se nari kubikubwira gute nyine nateguye nyine nagukoreye surprise nashatse ko nanze kuza ngenyine ndavuga intereka nzane nawe nze muhetse ubundi si umuntu ahetse umuntu umwe saba ari umuntu umwe ese nzovu ufite ibiro bingahe mbabere kukubaza icyo kibazo rwose ngewe umufuka wa sima undusha ibiro birindwi ubwo urumva rero umufuka wa sima ugira ibiro 50 fata 50 ukurewukanywe tumenye ibiro mfite ufite ibiro 43 43 uziko ufite ibiro bike koko ni bike kubwika niyo mpamvu byanyore uhetse nzovu wumvaga ameze ate mu mugongo nyine wumva guheka umwana muto bitandukanye no guheka rwose umuntu w'umuzaza nuko nyine aba ari ugushakisha uburyo cy'umuntu atwika ariko naho ubundi kumuheka biragoye kubera ko ni mukuru n'ubwenda asa nk'aho ari mugufi yomo ariko nyine kumuheka biragoye uramuheka ukumva nyine afite ibiro washyiraho n'inkosha muri komedi ho nashyizeho n'inkosha nshyiraho n'intuza adapfundika agashuka ndanafubika iyo uba wumva nyine harimo ikintu cyahindutse ku muntu umenyereye guheka umwana none se amagufwa yuba wumva ameze ati y'umuhetse kubera ko n'amaboko ari magufi y'amaboko abara waso nanjye ubwanjye ametse yampetse nanjye numva umugongo urimo usa nkaho urimo kundya nubwo mfite ibiro bike ariko amagufwa abakomeye ndi umuntu w'umugabo rero yagiye mu mugongo hari ikintu kiba gihungabanye muri njyewe uziko njyewe binteye isoni
kuri kimana singubiye kibine isoni n'isoni hari harabantu benshi bashyizeho comment nagiye nzibona ugasanga bamwe bari kuvuga bati uriya mu mama wahetse umugabo ari gutuma uco nyarwanda uriya mu mama wahetse umugabo wose ubure buri uriya mugabo amaboko yafashe hehe abantu ubona babigize big deal ariko uko byagenda kose biriya mbandimo ni comedy no gusetsa abantu narabitekereje ndavuga inti hari abantu benshi ubundi twagateguye ari abagabo baje gucinya umugabo wanje baje wanje kuntereta noneho bahageze uyu ngo yahageze ahahurira n'undi muntu wo muri karitsiye nyine wazaga gukwakwanya umugabo wanje rero agiye hanze muri comedy noneho ndangije ndavuga inti abantu benshi bagiye bakina utuntu two gucana inyuma ugasanga umwamushyize munsi y'uburiri ni ibintu bisanzwe umwamushyize mu kabati undamugize intebe amwicayeho ndavuga inti ngiye gutegura akantu k'ubwenge batigeze babona nge nitekerereje niko gutegura ukuntu njyewe nzamuheka nuvuga ngo nzovu yari yaje kugira uko yigeze yari yaje kugira uko yigeje umugabo wanjye aje bari babiri ahubwo nina nabinjije ari wa babiri umugabo umwe mpita ngenda nzana ikanzu yanjye ndayimwambika ndamubwira nti wiga kuvuga nk'abadamu uvuge nk'abadamu pe anavuga nk'abadamu neza kugenda iyo comedy wenda baraza kuza kuyibona uze kuza gushyiraho link rero umundangije mpita mvuga inti yose wowe turabigenza gute kutari kuzana igitekerezo arambwira turi kubona ndi nk'umwana gerageza umpeke bitavuga nako ziki gitekereza aricyo mpita ngenda ndamuheka ndafubika ndasohoka ngeze hanze umugabo aravuga ati marampobera nihobera gakyametse umwana ararwaye atereka ndebe n'umwana arwaye indwara yo kundwa mutwikura nyine ubwo nari ndagira ndiye ko namucikisha birangara mutwikura aramubona aramwirukankara ahita amugiye ari kumutangira muca mu maguru arirukankara aramucika nta igitekerezo cyavuye cyo kumuheka rero navuze nti ningera hano ndi busobanurire impamvu abantu babo hari abantu babonye ifoto batazi icyabaye itacyatumye iyo foto igaragara ariko naranabishakaga cyane ko abantu benshi babona iyo foto kugira ngo babone ko hari agashya kaje umuntu aba yatekereje none nzabasobanurire ikintu bya byanze n'icyari cyabiteye nzovu warakoze kwemera ko nguheka kugira ngo utubwire rero igitekerezo cyo kuguheka no kubyemera uri umuntu w'umugabo ufite abana n'umugore hari umugore we muracyabana umugore wanjye muri iyi minsi ariko nabonye birahira ngo umugore ngo ni umukonyi umugore wanjye ni umukonyi navuka mu mutara nyine sibyo mu bice bya ibyo ngibyo za matimba naho muri ibyo bice muri ibyo bice navuze igice neza ubwo ngubwo uyu ni kwa kundi uhura n'umugore i Kigali twahuriye i Kigali turabana no kwa data w'ukwe sindajyayo sindagira gute aho nzabitegura dukore n'ubukwe dufitanye abana bane umukobwa n'abahungu batatu uhuye n'umudamu i Kigali mubyara n'abana bane kugezera n'ubu ntaguzi wabo ago mpazi no muri iminsi nubwo tunabana ukuntu byagenze urabona ngewe ndi umugabo ngo icupa ubona mu bihe bya mbere ya covid uzi ko twakuraga amasaha 28 ubwo rero urabizi nk'abantu b'abasitari dukubitana n'abandi basitari cyangwa n'abandi bantu bakatugura badukunze mukamwanywa icupa basetsa hashe dukabigeje nka saa cyenda kandi mfite umugore nataho umugore bikamurakaza ngo ubwo mvuye mu mayoga ngo mvuye mu ndaya bigera ubwo bafata icyemezo aribana nanjye ndibana twiye gutandukana turasubirana twongera gutandukana muri covid ndumva hashize nk'amezi nk'atanu muzongera mugasubirana tuzasubirana ariko amategeko afite arakakaye arambwira ngo nindeke inzoga ngo kandi sinkajye mu tubari ngo icupa njye ndinywera mu rugo ntatekerezaho umuntu w'umugabo kandi w'umusitari nkawe ushobora kuntumira ati nzovu duhuriye muri aka kabari baguhe agacupa undi nawe akankubita kandi nkageza nka saa mbiri baze kugira ngo ube uri umuntu w'umugabo utaye nk'inkoko ngibyo bintu ntabwo mbyemera ubwo nabyaye abana nadashaka yuko dusubirana nzibana nawe yibane gusa abana bafitwe nani abana nibo bafite ndabafasha nkabishyura n'inzu nta kibazo rwose imfura yawe ingana gute imfura yanjye ifite imyaka 12 uwa bucura afite imyaka agiye kuzuza itatu
Скорее, гитангаза. Арья, мы не купим того нованга. Я бы тебя видел, не купил, на никита. А вон я видел. А уроню харими хуризори комеча. Умугаво авана ване. Ну мугоре авана вавиди. Умугоре кифатагаю. Умугаво авана ване. Инзову. Имбарага вази куезо куемеричо гитейчерез. Нжева симубеше. Но кукубо на агухет. Кубамба во нягурча. Инскари ахетсе не купил чанга никит. Нжесу низранишепе. Усаванди бану бабабо. Уравона. Iyo uri umuntu ukina filime kandi byarakugiyemo rero yese baguha wayikina yego iyo waburi n'umuzimu wayikina ako gatekerezo ngiye bigeze nakinye ako bashyize mu mufuka banta mu mazi nyuma hari nabandi bagakinye banshyira mu mufuka none ubwo akanga kakama niko twakizeho ndavugiye rero nimba umugabo agiye kudufata nta kundi tugomba ngomba gukira Tamu ino ni wawe uzekume kama mugongo, mugawo na gua kuhutira kwa guaita mu vitarajongo, numga na wauheti. Koko ni kubja jenze, aiku mugawo ya jizo arabirwanya, anu kula kungufu abona ninjewi. Abona ninjewi ni ngo kukwela jizo bukova, ya isanchira hasi, ya jizo kuirukanga, mugawo mkubita uke mucha mumaguru, mugawo ikubita hasi, metamvudu kamucika gutyo urumva ni igitekerezo ni nkuko wabugiye ku mugore utari uwawe wumva ko umugabo nagufata byanze bikunze yakunyuzaho n'umuhoro naho kugira ngo akwice we ni uwo mugore mushobora gukina imitwe we mugabo akaba wacika ugasohoka muri urwo rugo udapfuye niko gatekerezo twize gutyo rero ntacyo nyuma yuko gasohotse rero isifuti ikajya hanze nta bantu bagututse nta bantu bakuse madamu we ntigize naguhamagara ngo ati ibi bintu wakoze ni ibiki aya madamu ntabwo nzimbara nabibonye ariko mu nshuti zanjye nagiye kumva numva batangiye kumpamagara ngo nzovu ngo hahiye hahiye gute se musha ngo hari umudamu we bakunze kuvuga ngo aho aba ngo ni igisenyi ngo hari umudamu w'igisenyi ngo twabonye ya postinze aguhetse mu mugongo ndavuga nk'ibyo ni ibisanzwe nahamagaye nk'abantu bageze nko muri batanu nanjye bitamamagaye mama Nicole ndabimubwira avuga iti koko nagashyizeho nta kibi biba bitwaye rwose bibaye na ngombwa n'isanduku wanajya muri muzima ariko hari umuntu nabonye wakoze indirimbo ajya bamubona kuri stage nk'isanduku rwejuru mu gutwikara ngo n'isanduku wajya muri muzima nanjye nari nzi ko ari bubyemere ko muheka naratekereje ndashaka udutangirire ukuntu wamwaproachinze wamuganirije n'ukuntu yaje kubyemera n'igihe byatwaye kugira ngo abyemere ko umuheka donko nzovu ntabwo bwari ubwambere akina mu dukomedi twanjye yego Ne naratekereje ndavuga ni kubera ko ibintu byacu bikiri hasi aribwo tugitangira abantu batarabimenya ngiye kujya mpamagara abantu basa nkaho bafite urundi rwego babagezeho bajye bazadufashe gukina ubwa mbere nahamagaye papa bwenge araza arankinira harako yankiniye ndi umugeni ntwaye igare ba imodoka n'indimo barayihagaritse ndagenda n'ibigare ari umugabo wanjye bigeze nyuma rero nza kubwira papa bwenge ndamubwira intunzanire na bwenge arambwira ati na nzovu ari kuboneka ba yari bikunda wamubwira akaza tukazana ndavuga intumunzaniye byaba ari byiza baraza bazuwa batatu ubwenge na papa bwenge na nzovu turakinana akantu twanakinanye karanarebwe kubera ko nizigare kugira ngo nzakine komedi ubundi ngi ibintu byose mba narabitekerejeho naravuze nti nta muntu ndabona w'umukomediye w'umumama cyangwa w'umukobwa ukina atwaye igare ngiye kwiga igare nimara kurimenya nzajya nkina nditwaye rero harako twakinanye na nzovu na bwenge mba twaye ku igare kararebwe cyane ubwo bigare inshuro ya kabiri ntekereza naratekereje na nyuma yaho natumye wa mama wa pampe turakinana noneho bwari inshuro ya kabiri ngiye gukenera nzovu nk'umuntu twari twarakinanyeho twarakoranyeho naramuhamagaye ndamubwira nti ndashaka kuzaza ukankinira akantu ati nta kibazo natinye kubimubwira kuri telefone ko nzamweka kugira ngo atisubira ndabwira ndaza kuza kubimubwira ahageze arahagera hari ukuntu nganira na kameramani mbere yuko dushutinga narangiza nkamubwira nti wowe urankinira ibi wowe urankinira ibi uraza kubifata gutya kameramani turabiganira ndavuga nti ndi kwifuza guheka nzovu ntabwo yangoye yaravuze ati se turaza kugakina gute mbasobanura neza ukuntu turi bugakine aravuga ati nta kibazo ubwo urumva natinye kubimubwira kuri telefone kugira ngo adaza avuga ati ntabwo ndaza ntabwo nshaka kumeka ariko naramukunze cyane n'umuntu ukina filime n'umuntu mbese ubona ko biri mu maraso mu gukina n'umuntu ushobora kuba muri gukina ukabona akoze n'utuntu utamubwiye ukabona ko afite experience mu gukina rero yaravuze ati ndabyemera urampeka ariko urumva kanavuze ati n'isanduku wanayijyamo biriya bari ugukina na ni exkuza
bantu wenda babibonye bakabifata nk'ibintu bitameze nk'umuco biri abari ugukina abari kugira ngo umuntu akore ikintu gitangaje kandi abantu bari burebe bakishima hari abakarebye barishima rwose nzovu aka kantu wambaye ku kuboko kitwa gute aka kantu se aka kantu ngewe impamvu nakambaye ni n'umukobwa wa kampaye aka kantu ariko ngewe ndi umufana wa Rayon sivyo ibara ry'ubururu n'umweru ndarikunda mbese ubu ngiye numva ni nk'agakoma hari ejo bundi hari poste nabonye hari poste nabonye ibintu umudamu yavugaga sibyo uti ni umukobwa wa kampaye ba bantu yajyaga kubwira ati waraye mu bantu bameze gutya na gutya ubona ni umukobwa twahuriye mu kabari shango angurira na kakonyage ndanywa ariko umukobwa arambaza se nzovufa ni ikipe nanjye mpita mubaza se wowe Wofa ni ekipe ambwita nge ndi umukunzi wa Pele. Okay. Arambwita inzovu tariko nanjye mpita mwita ndi umurewe. Arambwita ejo ndi twara abatsinze bibiri kimwe. Ndavuga nta kibazo mwaradutsinze. Ubwo mpita mwita nse aka kantu wambaye ko ari agakomo k'uburi n'umweru kawumbeshye ngufa na Pele. Nkaba mbona wambaye akantu ka respo kari ubururu n'umweru. Ngo nzovu ngo mfa na Pele sinakubeshye tariko nari nkambaye reka mpite nka kwihera kuko ufa na Rayo akavanamo arakanyambika. Byarangiriye aho twari turimo gusangira tuwangije ahita ataha ngewe ndakomeza ndiyinywera arataha nanjye ndataha ariko ubanza ukunda agacupa cyane ngewe se agaruka nkunda icupa ndi umugabo ega buri umugabo se abagabo ugomba kunywa agacupa kuko agacupa ni keza ugera ku buriri nta stress uhita wisinzirira ariko iyo utanywa icupa uratekereza ukumva imperezi irimo kukurya nubwo zaba zidahari ukumva ibiki ukumva imbeba yabikomye cyangwa injangu ukagira ngo urugi barugutayo hari ukubera amastresi oya inzoga nta kibazo tubwire nk'ibanga riri mu gacupa ibanga wowe uvuga uti ngiye nka nzovu ibanga nasanze mu gacupa niri ibanga ushobora kukareka ibanga ngewe ndakubwira ngewe sinshobora no kujya gukina komedi ntabanje kunywa agacupa kuko agacupa gatuma kiragiye baguhetse wari yamaze kumpa nyine kuko icupa rituma hari icyo utinyuka nimba n'ahantu bakubwiye gusimbuka ugomba kuhasimbuka ariko utanywa icupa urahare ukagira ubwoba icupa yo haba harimo ibanga unywa icupa ukumva umubiri urahindutse nibyo nari maze kukubwira ushobora gusinzira icupa kandi ushobora kunywa icupa rigatuma n'umudamu ngana uti ukaba wamuterita ko utanywa icupa wamutinya ntabwo nzongera kukugurira icupa rero nzovu utazanereta nanjye utazanereta komedi twakinye bari kumbwira ngo uri kurabya akarimi mwese umuntu ashaka kugutereta mu mikino ariko ntabwo yagutereta ngo ahita gutwara mwese ko dukina umudamu muri mu buriri kandi umudamu afite umugabo umugabo we ntabyakira mbonereho kubwira abareba amafilime nimba dukina turi mu buriri ntacyo tuba dukora nta n'icyo uwo ngumu wamupfa kuko ashobora kuba agaragaza hejuru ko ameze nk'ubyutse cyangwa wari uryamye nanjye mugabo nkaba nambaye agasenge cyangwa hejuru niyambuye ariko hasi tuba twambaye kuko hasi nta muntu kamera ntabwo ibihareba nshobora kuba nambaye ipantaro nk'iyi hejuru nkagaragaza yuko umuntu wahabona ko wita koko nzovu yari aryamye sibyo mama niko nimba arimo gukina aryamye ashobora no kubyuka agafata agakuvura kakazamura hejuru yambaye akantu k'agakanzu k'agakanzu bararana sibyo ubibonye uti nzovu na mama Nicole barimo gukina rero bari mu buriri bakundanye nta kindi kintu biba bigamije reka nigarukiye kuri mama Nicole hanyuma mumaze kugakina mugasohoye feedback z'abantu zari zihe nka 90% yari abakunze igitekerezo nakoze baravuze bati ubundi igihe cyose wakiniye komedi izindi zari zimeze nka filime ubundi iyi niyo komedi isekeje kuko urebye uburyo nambitse umupapa ikanzu akivugisha nk'abagore ukabona undi ndamufashe ndamuhetse byari ikintu kigaragara ko nari natekereje kandi komedi dukina ni njye nzihimbira abana naravuze niko byagenda kose kubera nsanzwe afite impano yo guhimba reka mbihimbe gusa ariko nanone ntago habura ababibona
ukuntu kutari kwiza hari abavuze bati urimo urice izina ry'ababyeyi urimo urangiza umuco urimo urikururira ishyano benshi barimo babivuze ariko ikindi kintu nangiye nasugaruka nk'uko nzo vamaze kubivuga biriya n'ugukina n'ugukina comedy ntabwo ari ibintu byanyabyo kuko umugabo wanjye ndamufite turabana nta kibazo dufitanye kandi nawe ababizi iyo ngiye gukina ikintu ndamaze nkamubwira ni papa Nicole ngiye gukina iki ngiki ababizi ko ari ugukina hijya yo gukina ubuzima burakomeza rero ntabwo ibyo byo byose abantu bashima ikintu ijana kurindi buriya ngo na Yesu umwana w'Imana yaraje aza mu isi akajya akiza abantu ngakijije umuntu ku isabato baravuga ngakijije umuntu ku isabato ese yarakoze nabi ntabwo yarakoze nabi ariko ntabwo bishobora kubaho ko ikintu nubwo cyaba ari cyiza cyashimwa na bose nubwo ikintu cyaba ari kibi cyagawa na bose ibyo byo byose umuntu yagiye muri social media yagiye mu bintu byo kujya nyine mu itangazamakuru abantu bose bazajya bumona hari tuba twashyize ibintu ni ku karubanda ntabwo ushobora kubona comments ziri negative cyangwa positive gusa zose urazibona ku byo wakoze Nzovu ese ubundi wabwiye n'iki kumugore wawe ari umukonyine ubwo mwahuriye i Kigali kutigize usuri wabo wenda nguvuge ngo warageze yuko gusanga wabo nabakonyine wabwiye n'iki kumudamu ari umukonyine aye babo free hari basaze bansuye ndabibona baransura turaganira sivyo ubwo umenya ko kandi ko kwirebye n'umugore wanjye ntago nihangitse nubwo tutaba n'ubu ngubo ariko yarambyariye ntago ari umugore mubi cyane abakobwa bavuka barigaragaza ariko reka murongore no mukonye nange nka umunyenyanza eka murongore no mukonye ne nange nka umunyenyanza ndarize ko byanze uya kwanga ko sibwo byanze ubugiye kumva ko hari undi mugabo wamujyanye nzovu wakwishye ubwo se umugabo wajya gushaka umugore ufite abana bane basa nka nzovu ho bukeya ntabwo yabitinyuka aya ntabwo abitinyuka gumye umurate ku itangazamakuru baramukujyana aya ntabwo bamujyana ubase nka nzovu ho bukeya aya n'umukobwa asa nawe asa nawe hehe abakobwa ni beza abana umukobwa ni muremure ni mwiza nka nyina abahungu cyo gukora bazansumba ho gato bafashe kuri nyina ho bukeya ariko dufite agasuba turasa ariko bazabareba bari bazansumba ho gato hasi cyane harimo abahungu bafite mu maso nka nyina cyangwa ntago ari abawe aya n'abanjye oya icyo kimenyetso kikubwira ko abo bana ari aba ikiganiro kwa Bagiti yabasuye icyo kiganiro muze kujyaho mure murabona ari abanjye baragaragara n'abanjye Nzovu ntabwo genda byemera uzagira ku ifoto kureba ikiganiro byonyine abantu bahita bakumvirimo ko abana ari abawe baragenda ukandikaho ngo Nzovu yataye umugore gihita gifunguka ukajya mu minsi mike nabo baratangira gukina filime abo bahungu banjye baragukurikije akuzi ko ari abawe koko tugere twandike gute kuri YouTube urandikaho hariya kwa Bagiti ngo Nzovu yataye urugo byonyine bihita bifungura ariko izo ntabwo ari filime muri mwatangira gukina ntabwo ari filime ni ikiganiro hari umutipe bita Eminyaho agikorera Bagiti yahise akoresha umugore wanjye babanza kubana ikiganiro umugore amubwira ukuntu nataye abana n'umugore ubwo ngubwo igikurikiyeho Bagita abaremera aba 33,000 ariko icyo gihe nanjye yabibahaye turi kumwe hari n'abandi biburayi bagiye babafasha ngo ngiye narabateye narabahemukiye uboheje 50,000 ugira ute ndashimira nabo bantu ahubwo babafashije ariko Nzovu ndumva nshaka gusubirana n'umugore kuko kujya dukinana nta mugore ufite rwose kabazo k'amatsiko uti Nzovu yataye urugo nibyo koko Nzovu yataye urugo nk'uko uvuze ngo twandike kuri YouTube ngo Nzovu yataye urugo nibyo koko wararutaye ntabwo ushobora umugore ashobora kuvuga ngo narutaye ariko nanone iyo ndebye ntabwo narutaye kuko iyo mba nararutaye
uturugo uvuze ati ngiye Bugande sinzongera gusubirana umugore n'abana ariko ndi hano mu Rwanda mbi gikondo nabo bakaba hano za Kimironko ndagira nkasura abana uje uje yuka namuraza aya kumuraza ntago yakwemera muri ibi ubwo byacize indinzi ndagenda kandi umwishyurira inzu wishyurira inzu umuntu utaguha karibuze aya mugore wange gera code ni umuntu w'umurokore imenya tugiye kongera kuryamana yabanza agasenga Nyesa senze hari iribi yasenga nagasenga nibyo tugiye gukora nasa niyo bagiye kurya ntibanza bagasenga yasenga ari kubwo mbwo mbaswa kumanywa nkahita nitahira inzu mwabagamo se ukibana nawe niyo yasigaye mu cyanga yagiye gushaka indi nzu kuko twabanaga imasoro yakoraga mu nganda ubwo ngubwo akazi kawe kaza kwimurirwa I Kanombe ajyayo ubwo icyo yagiye I Kanombe niho twese dutana nanjye nese nigarukira igikondo nanjye kuko akazi kanjye akenshi ngakora mu bice by'igikondo Nyamirambo I Remera ngo mbi igikondo akaba aho ngaho ubwo ngubwo nyine aho ngaho aho niho mwabaga mbere aho mwabanaga aho ngaho twabanaga imasoro dutandukanye akazi kaba kimurira I Kanombe wahita ajya kuba I Kanombe nanjye mita tumaze gushwana ariko twashwanye tuba hehe imasoro nanjye mita ngiye igikondo none se abana umwana imfura yawe yiga makangana abayiga nko mu gatanu ariko yatakaje umwaka umwe muri covid abana bose batakaje umwaka ubariga mu wakane imfura yawe n'umukobwa wumva bisaba iki kugira ngo wongere usubirane n'umugore wawe nta kuntu waca bugufi iryo supuka jyurinywa ariko ukanyuzamo ntutahe bucya nyine ukavuga uti nange reka niyubakira urugo usubirane na madamu wanjye gusubirana n'umugore bindimo bizaturuka ku bushake bwanjye ibyo nsabye ambwiye ngo nindeke inzoga cyangwa gakeya njye ntahakare ariko njye mbona gutakare bitankundira sibyo nakora umugore yazakwiba ngo utahe saa kumi n'ebyiri oya ushobora kudataha saa kumi n'ebyiri ukajya utanga saa moya n'igice ntibyandi n'iby'abagore baba konyine umugore yagusumba aba ashaka no mu mutwe yakubita yagusumba neza nawe wajya kumureba ukararama ntibwo nturimo kumubeshya oya ntabwo mubeshye ibyari by'abagore baba konyine menya bagera n'amahane ahubwo kandi bakunda kuvuga ngo abagabo bagufi nibo bagira amahane batureba gutya ega buryo umuntu akureba gutya ahubwo ninjye mureba gutya nanjye nibeshye ni gutya ndiba mu gihori hori gutya gusa ntabwo wize mushwanaho wenda ngo ube wamukubita nk'urushyi oya kereka rimwe niho yamenye yuko namuciye inyuma nari ndi ku wundi mugore tukiba igikondo arabimenya agahinda karamwica ntashye aravuga ati iyi nzu ntuyinjiremo ngiye kwinjira yaransunitse gutya ngo agutya ngaramye dore n'ubu inkovu nyifite hano sinzantiri gutya wari wasinze se nari nanyweye agacupa icyo gihe nari mpfuye ahubwo nagiye kwa muganga barambwiye abantu benshi bagushije ahangaha benshi barapfa hano ni ahantu habi cyane mu bwonko icyo gihe ubwo nibyo nakumva ko yamiritse hasi ntabwo twe turwana akurumva ko wari wamuhemukiye namuciye inyuma ubwo wari wamuciye inyuma ku muntu umeze ute nyine ni ahantu banshutse hari agakobwa kavuye mu giturage ngo kaje gusura mukuru wako kaza yaje yambaye ijipo ya kake kandi ari mukuru ijipo ya kake arajijisha n'agashati kake nk'imyenda y'abanyeshuri ndavuga se inzovu icyo gihe nari mvuye I Burundi ndibuka ari mfite ndabwira reka nanjye njye kurongora umunyeshuri wiga segonderi numva uko ameze ubwo naragiye mbanza kubagura amabyenda bagura ndabagurira ndasinda ariko twagiye turaryamana koko ngeze ku mita nsinza n'udufaranga nari nsiganye baratwiba ntashye mu gitondo n'umugore aransunika mbese byari ibibazo muri make nta n'ikintu wigeze ukora nakoze agaturuka nyuma nkigera ku buriri mpita nsinza bimfatanya n'inzoga mpita nsinzira byambereye ibibazo cyane ni ibintu ntazigera nibagirwa mu buzima bwanjye ndabura umukomediye kwere nawe ibaze kuva I Burundi wavunitse nari mfite ibihumbi ijana natashye mu rugo
umwana arambwira ngo papa ngo wangurire ndazibaze kuba nayo mfite nk'ibihumbi ijana na mirongo itatu na bingahe by'amanyarwanda nari namaze kuvunjisha umwana ati ngurire ndazi papa ngo mpa igiceri cy'ijana njye kugurira ndazi nkoze mu mufuka ngira ngo harimo igiceri cy'ijana mvanamo ziriya papier de toilette ahubwo sinzi uko byangeze mu mufuka ntabwise kuko mbwira umwana nta mafaranga afite ubwo ariko icyo maze gukomereka nagiye kwa muganga ndeba umutipe twakinaga filime icyo gihe yabaga nyabwo gukorera hano muri gare ndagenda amibihumbi veni buriya abagore bari ni abantu boroha cyane mbese sinakubwira ukuntu buriya abagore ni abagore beza nese nyura ahantu bita croprove bacuruza inyama mba nguze ibiro bibiri by'inyama inyama ikigezaho zitaranahenda cyane icyo cyari ku gihumbi nka magana angahe n'ikera ibiro bibiri mba ndabizanye ngurana twa sereri puwavuro tungurusumu za te sesitomate inyanya nshyira muri mbaraje byose ndaguze ndaje ndabimuheje umugore atangiye araseka ntibamugaye mwiza ngo hanyuma se ko barimo bambwiye ngo amafaranga yose bayakwibye ndabona ni bariya babivuze bashaka kukunteranya se bari kuba bayanyibyanga nk'abanyavanye he sinamuga ko ari umuntu yamaye ubwo ndamuheza ndangije mfata n'inote ya bitanu ndayimuhereza aratangira arateka ati mugabo ntujye kure ngiye guteka nawe nisubira mu kwinywera agacupa nagarutse nanone nsanga yahishije imitandya duhita turyama ubwo tuba turiyunze sumva ko abagore ari abana beza se tekinike ubu ntabwo yasubira akagura izo nyama hari ikibazo cy'amatsiko misengire madamu wawe yabwiwe n'iki ko wamuciye inyuma ko mutari muri kumwe n'abandi bagore baje barabimubwira ngo uzi umugabo w'ahantu yaraye tiyaraye kwa ya ndaya ifite agakobwa ejo kwiriwe kambe nk'akanyeshuri ati niko nzovu yagiye kurana nako ahita abimenya gutyo rero ujahita gusubira nari mpfuye yarakwisha ko numva umudamu wawe nta bibazo bindi mwagiye mugirana mwakwiyunze kweri ngiye ndifuza ko mwiyunga nose niba ujya mu mayinteri kuvuga ngo ngiye mfite umugore mwiza w'umuko nyine urumva udatewe ishema no kuba ufite uwo mugore nk'uko ubivuga kuko ari umurokore nanjye ngiye kuba nkijijwe dusubiranye hanyuma nimumara gusubirana nitumara gusubirana sinzi agacupa na zansumaho gakeya ntabwo nakareka burundu ibyo kugareka byo ntabwo birimo we nawe ntabwo kunywa inzoga abyanze yanga ya nzoga unywera mu kabari ugataha buke nanjye yarambwiye umugabo wanjye nubwo azaza umbwira nubwo ntanywa inzoga ushobora no kunywa amafaranga nanjye nkajya muri botike nkayikugura ukayinywera mu rugo uganira n'abana umugore atari umugore mwiza ushaka ko arashaka gutanga uburere ku bana n'ubundi nibyo byiza buriya abana iyo bakuze bari kwa nyina nyina agenda babwita ariko muzi icyaso ni igisinzi kibona amafaranga akura barampinduye umubyeyi mubi si byo ariko buriya abana iyo bari kumwe na se na nyina abana barishima ntabwo ari ukwinjirira cyane byagenze bite kugira ngo hano amenye oya iri ntabwo ari iryinyo ryavuyemo nakubwiye ko ndi umunyenyanza iyi ni inyinya y'imfura ni inyinya nzavugira gutya turebe oya rero hari abantu batakumvise neza gasubiremo wambwiye ko uri umunyenyanza iyo ni nakubwiye ko ndi umunyenyanza iyi ni inyinya y'imfura imfura zigira inyinya ubundi akenshi iyo nyinya iri he iri hano gutya iyo ni inyinya wayigize ryari iyi nyinya nayigize narayivukanye ubundi inyinya se inyinya umuntu arayivukana mbese ntabwo wakutse amenyo amenyo hoya amenyo ntabwo nakutse uyu mwana akura yakuza kubaka yakuka amenyo akongera akamera rero ahantu hari inyinya ntabwo hajya hamenya iryinyo cyangwa hakuka iryinyo ibyo ni inyinya uzwi urimo gutubira n'abafana bawe bareba oya ntabwo mbatubuye ni inyinya y'imfura z'inyanza no mu mutara ubu ndamukunda ese ubundi waraburiye ko tuba tudaherukanye imana sinzi ubwo ntabwo ugira inomero yanjye niyo mpamvu ndaza kuyisigarana tuzajya tuvugana hanyuma mama niko turimo turagana ku musozo abantu babonye iriya komedi bakabifata uko bitari
ntekereza ko mubasobanuye kandi barabisobanukiwe neza niki kigiye gukurikiraho ese nyuma ya nzovu ni iyihe komedi turi bwongere kubona ku buryo abantu tubararekera kujya kuri cano yawe mfite dishe nateguye gusa mba mfite imba ngendanikayi n'ikaramu hari igengera no mu modoka cyandi no kuri moto nkumva ntekereje akantu nkavuga ni njya gutegereza igenda vira kuri moto ndibuka ibagirwa nkakandika ariko nyine tukubera ko YouTube channel itaratangira kuduhemba amafaranga aracyari ikibazo amafaranga aracyari ikibazo yo kubikora kuko iyo umuntu azanye kamera akadufasha akadukorera nabanze uvuga utya kuvuga ati wabanza kongurira agacupa ibyo byose mba ndamushakira niti kimucyura bitsaba amafaranga menshi ndacyafite ibintu byinshi byo gukora ariko nanone kofi ntagikira ntago yari yazamuka ariko ntekereza ntashidikanya ko niba barabonye komba koreye comedy nkiriya niba barabonye komba koreye comedy nkiriya bakabona ari nziza hari inyuma yo hari izindi nziza nzabazanira ntago nazivuga batazancishura zirahari nziza bategereze bihanganye bansengere mbona amafaranga ubundi nimara kuyabona rwose ibintu ndibo bikore bijya hanze ikindi gisigaye ndizera nashidikanya ko nabyo bizabyara umusaruro bira turi gukora ntegereje ko mbona pin ntegereje ko mbona pin byibura nkavuga inenda hari byinshi byiza nzabaha kandi bazakunda nzovu ngewe ndakwemera cyane kandi wakoze kuzana na mama Nicole hanyuma reka mbashimire cyane kuba mwitabira ubutumire bwacu kuri kino kigano turaza gushyiraho link ya comedian Nzovu ndetse na mama Nicole muraza kuyisangaho mwirebere umune namwe mutanga igitekerezo Nzovu wakoze cyane ariko ngiye ikintu mwifurije gusubirana na madamu wawe niba tugize amahirwe yuko kino kigano madamu yakireba ugiye gufata ino micro ugira ijambo mugenera ubundi mudusezerere na mama Nicole duse ashimira bari badukurikiye niba hari n'ubutumwa afite butambutse ubundi dusoza kirino miko okay ndabwira abadukurikiranye abankurikirana ni benshi cyane cyane abari mu bihugu bya East Africa ubwo ndavuga Abarundi ndavuga abari ku mugabane w'u Burayi ndavuga muri Canada muri Australia ndetse n'abantu cyane cyane baba hanze bye byarababaje ko nzovu natandukanye n'umugore ndabemereye yuko umugore wanjye mu gihe gitoya tujye gusubirana ndetse tugahita tujya mu murenge tukajya n'imbere y'Imana tugasezerana n'abana bakabatizwa nkongera nkasubirana n'umugore n'abana Imana ikomeze ijye ibafasha ifashe abo bantu bo muri Australia muri Amerika bakomeje kugenda bagutukurikirana n'abarundi baradukunda Imana igihora ibarinda peace peace irana niye kugenda metse gose karugate yiretse gose karugate imfura yawe yitwa ni yitwa iradukunda Sandrine ko uvuze ngo tujye imbere y'Imana ngo nabategeko ngo nabana babatizwe naga bana babatizwe abana banje nkubwira ko mfite umugore wo mu rukore ngende umugaturika urabona abagaturika nta kuntu abana babatizwa bakiri batoya umugore ntabwo twiye dusezerana imbere y'Imana ubwo rero nimba uwo mukobwa ashaka kubatizwa mu barokore ubwo abahungu nabo bazijya bamaze kubakora ariko nk'ubu umugore dusubiranye tugasezerana imbere y'Imana mu murenge n'abana muhitemo babatirisha nubwo buryo nashatse kubivuga njewe nta bintu byinshi byo kuvuga mfite icyo mfite no kubashimira ubushize nzana hano n'abana hari benshi baje bakora subscribe ndabashimira hari abandi baje bakajya baduha ibinyunganizi ndetse n'ibitekerezo nawe utaragera iwacu kuri channel yacu Nicole and Nikita uze ukore subscribe ukurikirana ibintu dukora unabisangize n'abandi ibihe byiza murakoze cyane sawa